Kadisi hakuze kuvuga kubwira iyo nyine, iyo nta stress ufite, iyo nta burwayi ufite, wabaye keza byatari. Ariko iyo urwaye, ubwiza bwawe ntabwo ndi kubona, ngumva nahangayitse. Ndabizi, baba bahangayitse. Ndetse chérie, buriya utekereza ko, sinzi wenda niba bijya bikubaho, wenda wowe utekereza ko ubu ngubu rwacu uzaba gute? Bisanzwe nyine, byuka byo mu ok, tuzaba twishimye. Ngo bisanzwe nyine? Nyine tuzaba twishimye, ujye ibyo kujya mu kazi, nanjye njye gushaka, nanjye njye mu kazi nyine, tuze gutaha nimugoroba. Ufite surprise rero. Ubu ntureba gutyo umeze gutya? Surprise? Ndeba gutyo umeze gutyo gutyo nyine, ubona umeze gutya, zaguhindura umugore nyine wandi uzajya uca hano bakavuga ati: "Dore umugore wa runaka aratambutse, ndamwegereye." Uri mu nzu zari. Ni ukuri, ibyo mvugiye birashoboka kandi bo barimo nyine. Ubuse uri kumwe, urugero nk'izireba nk'inzu twicayemo, ureba zino ntebe, ureba hano byose, ureba hano nyine, ibintu byose ureba bigukikije, ibi byose mu kanya gato nk'ako guhumbya nzaguha n'ibirenze ibi. Ibi bitebe bingana gutya, cyangwa ntabwo uri kubireba? Ese niba ari wowe na zino ntebe, ari wowe na zino ntebe, ninde w'agaciro? Oya nyine, ibi bitebe ubu bikaba ibyanjye, nkajya mbiryamamo uko nshaka. Ntabwo nazongera kuryama mu buriri, nazajya mpora nicaye muri izi ntebe, ndeba televiziyo, ndya n'imbuto, nkarya imbuto. Kuzana imbuto ukabanza kuzana kandi kazikunda. Nyine ndazikunda kubera ko ari ziba ari iz'aba boss, ariko mva ibyo sha byihorere. Ubwira akantu kamwe se? Warakoze nyine ko.